hari benshi twacuruzaga ariko tukabona nta muvumo ihari kuko abaturage benshi bari batuye muri Gatuna bari abadeklara bari abavunjayi bari abakora mu mupaka benshi bafunze umupaka abo bantu baje kwimuka Gatuna isigayemo abantu bakeya bakavukire nabo badakunda guhaha twebwe rero abacuruzaga twarahombye kuko bafunze umupaka nta wongeye kuduhahira hahahaga bakeya abandi bahahaga bari baragiye ikinshimishije rero nuko bongeye gufungura bakaba bongeye kugaruka ku mupaka tugiye kongera dukora icyizere cyo turagifite. Urabona inaha imiterere yaho mbese ni ahantu nyine hataba akazi, ni ahantu nyine haboneka muvoma y'abantu kubera umupaka ufunguye bitewe n'abakozi baba baje gukorera inaha b'ingeri zose bagiye batandukanye. Ibyo rero bigatuma haba muvoma y'abantu, waba ucuruza ukabona abakiriya, waba ufite resitora, waba ufite butike, icyo ukoze cyose ubona abakiriya kubera haba hari abantu b'ingeri zose. Abo rero nibo batuma tubona amafaranga, nibo baduhahira, nibo baduteza imbere mu maresitora, nibo baduteza imbere mu bintu byinshi. Urumva rero kubera bari bamaze igihe badahari, twari tumaze igihe mu bushomeri, abantu bari bafite amazu bakodeshaga bari barayafunze, mbese ubuzima bwari bubi pe. Hateze icyayi nyine twabuze abantu bo kukinywa turagiteka bamwe kikarara, ariko ubu ngubu bafunguye umupaka abantu benshi bazajya baza noneho baduteza imbere natwe tugatera imbere. Natwe nyine nk'uko wenda dukora nk'amandazi ifarini yaguraga hejuru cyane, ubu ngubu wenda tugiye kuzajya tuzana ifarini dukora amandazi kugira ngo dutere imbere. Mu by'ukuri nishimiye iki gikorwa, n'ubundi twarishimye cyane tucyumva ko bagiye kuducingurira umupaka, ariko n'ubundi nitubona ariko bibaye turishima cyane birenze. Impinduka n'ubundi hari impinduka yaba igiye guhindukaho kuko n'ubundi dufiteyo imiryango itandukanye, ubwo muri icyo gihe byatumye tudasurana, ariko burya ubwo bigiye kuba akarusho kubera ko tugiye kongera tugasabana n'imiryango yacu. Guhahirana n'ubundi twakoreraga hano, n'ubundi bigiye kongera bigende neza, bazana ibintu tubifate natwe twoherezeyo ibindi, n'ubundi ibintu bijye mu buryo. Twabyishimiye kugira ngo bagiye gufungura umupaka nyine, babyishimiye cyane. Hano wese ko bari batubujije kujya kwambuka, inzara yari igiye kutumerera nabi.